Ni birebire, mbega si na ngombwa yuko wowe ubimenya, gusa nyine Icyangombwa yabonetse. Ni uko yabonetse. Amahoro. Kandi akaba nta muzigo ukindiho ngo wibye dekoderi. Ariko iyo nkiyibura nawe urabyumva nyine. Njyewe rwose n'Imana yabireba kuko ndi umwere. Niyo uramukubwiye ngo ufate ibyawe utahe, noneho byawe ni byo gutinya ngo icyaro ni ukuri kw'Imana ntari gutaha, kuko nari nzi ko nta kosa mfite. Ndabizi. Wijya Se kure, byinshi kandi muganira mba ndi kumwe nawe. Nawe ntabwo uri ku ruhande rwa Raka. Ariko Kandi ari ni mukuru hehe wawe. Wowe uvuga ko njye ntari ku ruhande Ahubwo rwa uri ku ruhande rwa banyogoseri. None se mama, ni hehe Ubwo si ureba urumva njye uvuga yuko natuza. njye ntari ku ruhande rwa Raka? Ngiye kuba naravuze ibintu uko mbyumva, urumva ntabwo ari nabi. Mbese nzi ko ahagaze hano. Nza hano nyine ndi gutekereza. Uri gutekereza iki se? Tekereza aho ndakura izi dekoderi ntiyibye. Warakura dekoderi? Ubuse nicyo uri gutekereza koko? Mwese ntagitekereza, umuntu yagushinja ikintu utazi ahantu kiri ukabura kugitekerezaho. Umva nyine, gira hino ariko nkubwire unyegereye. Se ko wantinye ndaryana? Gutinya nyine, wowe se ufata umuntu ukamubeshya nta n'ikintu yakoze. Nkamubeshyera? Erega umva, nawe byakubaho, urumva? Kandi niba mwasigaye ahantu muri abantu bangahe, ugomba gukoresha tekinike zose zishoboka kugira cya kintu cyabuze uwakijyanye yivemo akizana. None se wayibonye? Nayibonye. Sinakubwiye ngo Nayibonye. umuntu ararengana? Nyine ndabyumva, ariko umva, nagiraga nyine ndebe kuko yaba wayijyanye uko bisa kose reaction wari kugaragaza, mbega nari guhita mbibona, urumva? Yaba wayitwaye nari guhita mbibona, kuko ntabwo nari kuza nkukanga kuriya wayitwaye uko wihagazeho ngabo ariko wihagararaho. Mbese yaba wayitwaye urambwira ko ari kuriya wari kwihagararaho? Umujura siyo yibye, umujura hari n'umujura wiba akiyumanganya. Usibye kuko Akiyumanganya, nyine ariko ubu ubireba. Ubu ubireba umuntu Ubireba wakwibye uramureba ukamubona. n'utakwibye. Urumva nyine nta mutima mubi nabikoranye, gusa nyine nagiraga mbanze ndebe ahantu iherereye, kuko nanjye ubu se urumva nari gutanga ubuhe busobanuro dekoderi yabuze turi abantu bangahe muri iyi nzu, ko nta None maguru se yari kubigira nta ubu ninde n'amababa. wari wayifashe akayiterura akayihisha? Umva, byihorere we, nta Bayibonanye Mutoni se bavuga. Mutoni ararengana. Mutoni se wa bene yari kuyitwara ahuriye he nayo? Kuko twari twasigaranye hano nayo Mutoni bya abirimo ahubwo. Kandi nyamaze tubana n'ibisambo. Oya, nta bisambo, ahubwo ahari sinzi ni birebire, mbega si na ngombwa yuko wowe ubimenya, gusa nyine Icyangombwa yabonetse. ni uko yabonetse. Amahoro. Kandi akaba nta muzigo ukindiho ngo wibye dekoderi. Ariko iyo nkiyibura nawe urabyumva nyine. Njyewe rwose n'Imana yabireba kuko ndi umwere. Niyo uramukubwiye ngo ufate ibyawe utahe, noneho byawe ni byo gutinya ngo icyaro ni ukuri kw'Imana ntari gutaha, kuko nari nzi ko nta kosa mfite. Aho ngaho nyine wenda ukanagenda uri umwere nta kibazo n'umutima wawe ukeye ntacyo bitwaye, gusa nyine Imana ishimwe ko yabonetse. Yabonetse. Ayo niyo mahirwe. Niyo Ariko mahirwe. n'ubundi gukeka umuntu ntabwo biba ari byiza nyine, nuko ari tekinike wari ugukoresha Ariko kugira ngo gukeka, gukeka nta muntu udakeka, kandi gukeka ni byiza, birafasha uruhande rumwe. None se iyo ndakeka ngo ntirukanke menye ahantu iri nyine nyishake nyibone, urumva nari kwicara nkagereka akaguru ku kandi ngo dekoderi yabuze iratorwa se? Njyewe buriya byari byantunguye n'aka kanya, nibyo nari ndi gutekerezaho, uburyo njye ndi gutekereza ukuntu banshinja ibintu hano tuba turi abantu barenga batanu, Icyo si nibagira n'undi ikibazo. muntu batekereza ahubwo akanya yategereza mbese. Wabwirwa n'iki se niba batamutekereje? Njyewe? Kuko umuntu ataba afite abarundanya babarize hamwe, icyo si ikibazo, kuko ubu n'abandi bose wasanga umuntu aba yagiye abageraho. Gusa numvaga umutima wanjye utashira urubanza, numvaga nta kibazo mfite, ibyo umbwira byose byemera nkabikora nkagenda, kuko. Umuntu ubundi umuntu aharira asaba imbabazi, asaba ari uko afite ikosa. None se waza akakubwira ngo wibye taha, ugatera impaka mu rugo rw'abandi, nari kugenda. Birumvikana nabyo, ariko nyine Imana ishimwe ntukigiye, sibyo? Ntabwo ukigiye, ugume mu kazi kawe kandi akazi ugomba ugakore neza. Ariko nyine ujye unareba neza, urebe ko ibintu byose biri ku murongo. Ubwo nayibuze ubugira ute muri salo, ujye ureba ibintu byose mbega ubyoruganize. Ku buryo uzajya n'ikintu kiramutse kibuze, wenda hari uwakibuye akajyana no mu cyumba ku buryo butazwi, ukantanga kubibona ukambwira ngo iki cyabuze nkabimenya. Si ngombwa ngo ibintu byose nyine nawe ujye umfasha, nanjye ugomba kubigiramo uruhare nyine nka nyir'urugo nkareba ukuntu ibintu bimeze, ariko nawe ugomba kumfasha nyine. Rega nicyo ubereye hano. Ariko ndabizi kuko ari cyo. Ibyo rero nyine ndabizi kuko ari cyo. Nari mpagaze ndi gutekereza se Mana ngiye gukubitwa nzira ubusa, nirukanwe nzira ubusa. Gukubitwa ntabwo wari n'inka ntizigikubitwa, umuntu ahubwo umunyapfu wari kurya ni uwo gutaha nyine, urumva ukabura k'agashahara k'ukwezi. Nakundi nyine. Ariko Imana ishimwe yabonetse, nta kibazo, isubire mu kazi kawe, ntwongere kubunza umutima utekereza cyane, sibyo? Sawa. Murakoze. Sawa. Mama, nizere ko noneho wamaze kwiyakira, nta stress ugifite. Soso, ntabwo stress zabura rega. Nubwo ubona ncecetse ntuje, ariko ntabwo zabura. Ariko ukuntu kuba mbonye umeze gutya noneho utarimo uravuga ko uruzwi, numva bishimishije mama. None se wagira ngo mbivugane nawe? Ubivugane nanjye? Reka wari wataye umutwe. N'ubundi ntabwo ariko waruhutse, n'ubundi ndacyabitekereza. Uracyabitekereza? Ariko subiza mama, kuba utarimo urumvikana na ba shangazi, ubundi urumva amaherezo yawe ari ayahe? Umva Soso nawe di. None se twakumvikana gute niba nzana igitekerezo cyangwa undi yazana igitekerezo ntitugihurizeho? Impamvu mutagihurizaho ibintu urimo urababwira ntabwo biri kumvikana. Biki? Ubwo ntabwo byumvikana. None se bo si abantu bakuru ntibashyira mu gaciro? Urabona ibyo mvuga bitumvikana? None se niba tukize ikibazo ngo tugihurize hamwe kirangire, ahubwo bakagisubiza inyuma bakagira uruhande babogamiyeho, noneho urumva atari ikibazo. Babogamiye kuri bakaza aha ngaha wumva yuko baje kugutererana. Reka ntawe ubogamiye kuri Raka, maze kubibona. Rega impamvu babogamiye kuri Ganza nuko bazi ko Ganza atabonye umugore we yabona n'amafaranga. None se uri kumva ari gute None se kuki tutahuza nyine icyo kibazo ngo tugikemure mu mafaranga aboneke, ahubwo ukumva ko hari ibindi bintu bashaka kwinjiramo? Ibiki se? Ariko mama ngereka nkugira inama, ushaka mwashyira hamwe mukumvikana, kwa ko kujya bakomeza baza aha ngaha muryana n'ubundi bukagenda nta kintu mugezeho. Ndabona bino nuko akazi kabo karahagarara, nawe kandi baze ushyuhe mu mutwe usange biguteza stress, sibyo? Nyamara burya mwagakemuye n'ibibazo bikarangira. Erega ntabwo ariko muraza mugashwana ngaho ukaba urivumbuye uragiye, nabo bagataha batishimye, ntibisubundi kurumva amaherezo ari ayabo. None se umwanzuro warafashwe ndawanga, cyangwa nibo bari kunaniza bazana ibindi bintu ntazi? None se bari kunaniza gute mama? Wowe imbaza uko waneza Soso, nawe urabizi, nawe uri umuntu. Ndabizi se njyewe byinshi iyo muganira mba ndi kumwe nawe. Nawe ntabwo uri ku ruhande rwa Raka. Kandi ari mukuru wawe uvuga ko njye ntari ku ruhande rwa Raka. Ku ruhande rwa banyogoseri. None se mama ni hehe uvuga yuko njye ntari ku ruhande rwa Raka? Ngiye kuba naravuze ibintu uko mbyumva, urumva ntabwo ari inka naciye amabere, urumva nta n'ikibi nigeze nkora. None se umuntu azavuga ukuri ko wabizira? Soso, nta muntu n'umwe turi kuvuga. Ntabwo Raka imwanga, urumva Raka ndamukunda, ariko kuba naratanze igitekerezo cyanjye, urumva nabivuze uko mbyumva, n'undi wese yabivuga uko abyumva, ntabwo rero nabizira. None nagira ngo nkore iki kugira ngo mve ko numvikana abanyogosenge kandi nta mananiza wabashyizeho? Nta mananiza wabashyizeho mama we, hari ibintu byinshi urimo urishyira mu mutwe, umva wamaze no kwishyiramo bitagomba no kukuvamo rwose, sibyo? Ariyo mpamvu baza ntimufate n'umwanzuro, kandi ibyo bintu nutabireka n'ubundi se urasubiza gute? None Soso, wowe nubwo uri umwana yenda uwo mwanzuro ushobora kuba wawufata cyangwa wawumenya, wowe wumva nk'uwo mwanzuro wabo uwo? Kubaza se ni ibihe mutari kumvikana kandi ngo ndabizi, njye se ubundi ndabizi se ibyo tutari kumvikanaho ni nk'uko nawe uri ku ruhande rwa Ganza. Ndi ku ruhande rwa Ganza? Mama rega ndumva waramfashe nk'umuntu mubi, umuntu mubi kubera ko navuze uko mbyumva. Shaka ubyumva. Buri urabona Ganza akwiye kugira ijambo kurenza Raki uko yakarigize. Ariko ngo cyangwa ntabwo nigeze mvuga ko nawe nta jambo afite. Nta muntu n'umwe nigeze ntesha agaciro urumva. Ariko nimba muzi ko amafaranga ya Ganza yaje muri ubwo mukakoresha, niyo mpamvu ranjye navuze kuriya. Ibyo kumbwira ngo ndi ku ruhande rwa Ganza. None se abo banyogosenge baraje batireka duteranye amafaranga nyine bo bikoremo nk'uko, ariko soso reka ngo asi ubundi baraje ngo muteranye amafaranga, ubundi Ganza yigeze akubwiye akora gusa barabuze. Ganza yigeze Ganza ubundi we yakubwiye n'amafaranga ashaka. Wambwiye ngo icyo wowe tuvugana. Nakubwiye ngo iki nakubwiye ko natabona umugore muzamuha amafaranga, ariko ntabwo yigeze ambwira ko muzamuha amafaranga. Ubwo ibyo byose rero biranashoboka, sibyo? None se niba atabonye Raki akaba akeneye izo nkwano, urumva zidakenewe nyine, nabyo tugomba kuzivugaho mbere ataranazivuga. Nyine muzafata umwanzuro. Umwanzuro se uranirira gufata umwanzuro ge cyangwa abanyogose nyine uretse ati reka dufate uyu twemeje uyu, nabo ubwabo rega ntawo bafite. Aha reka tubitege amaso wenda turebe. Ntacyo tureba nyine ni ukuguma bikazurungutana, ariko igihe kizagera bikemuke. Kuko mbona nta kundi byagenda soso. Nyine nta kitagira iherezo bizarangira, ariko rwose igihe buri mbabariye wamfasha ntuzongere kumbwira yuko jyewe nangana, kubera ko Raki ntabwo mwanga, ntabwo ari jyewe mureba. Erega se navuze ko umwanga, umuntu wese ubogamiye ku ruhande rwa Ganza mba numva ko nta n'ikiza yifuza. Ikibazo gishobora kuzarangira ugasanga duteranyije na Raki.